Nyirantama, oya, urabeshya. Ntabwo mbeshya, inda yayitewe na Ntabwo mbyemeye, ntibishoboka, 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 uwera wanjye, ntibishoboka. Byemere, nakwibuka arabizi. Oya. Byamuteye ubwoba. Simbyumva. Burya nibyo yahungaga, uretse ko utatumye mbigusobanurira. Ese nyirantama, none waba ubeshya? Nusanga mbeshya, sinzongere kwitwa umugore wawe. Genda uhamagara uwera, ndeba se na nkunda abagabo yajya akunda kumenya ibintu. Bite nkunda abagabo, ko mbona wijimye? Ntacyo mbaza mutware, rwose rwose ibintu byakomeye, ibintu bimeze nabi rwose. Ni iki se cyabaye? Ye, igira hino umbwire. Abantu barijujuta ngo niwe ugiye kubisha inzara rwose. Imfashanyo y'ibiribwa twohererejwe ntabwo yashoboye kubakwira. Imfashanyo nayisaranganije neza, ariko abaturage ntibishimiye ayo marenzamunsi, ngo barashaka imvura. Arashaka iki se kandi? Bakubwiye ngo iki? Uri umugabo wanga umugayo, berwa n'intebe yabukunze, kunda uberwe n'ingabo, ariko kurishyana mu gihugu. Sobanurira. Abavugi bararengana, abapfumu baragoye ko ishyano ryabujije imvura kugwa ryaguye iwawe. Ngo iki? Ishyano ki? Ohera uwera yarenze ku itegeko ry'abari b'u Rwanda, atwaye inda y'inda. Mana y'u Rwanda, ibi bintu ndabigirane? Ni ugukora igikwiye. Iyo uhawe ubutware uba wemeweho ubutwari. Wowe ntabigwa na kirimbi, ijuru riravubura imvura. Igikwiye ni ikihe? Kwihekura cyangwa guhara intebe yabukunze? Wari umwana ntakiri umwana, muce uraba utandukanye nawe. Irikomeye mu mategeko agenga ababyeyi ni uko ubyaye ishyano ryose. Ariko uri umutware, tanga urugero rwiza, ukunzi wese niwe ureba. Ni munsi ishyano nabyaye, urugero ruto urwo ni uruhe? Urugero rw'abatware utaretse kuba urw'ababyeyi. Yewe, ohera wera rwose, nta kindi gisigaye. Nkundabaga, uri icyegera cyanjye. Ndakumva. Aho kohera uwera, nzakwihera abukunzi. Bizavugwa yuko ko mbanza mihigo yanze ubutware, abuguranye rwose umwana w'ikiguryi, ntubishoboka. Ariko nk'ubwo uragira ngo ugire nte? Icyaha Nkora iki? kirahari, kirazwi, kibangamiye imbaga nyamwinshi. Fata icyemezo gikwiye, mbanzamihigo. Icya mbere mu cyemezo gikwiye ni uko utongera kumusakuriza. Windakarira, nakugiraga inama. Nta nama yawe nkeneye, bugiye, ndashaka kwiherera. Niba urakajwe n'inama nguhaye, ndagiye databuja. Ngaho genda. Ngwe nkora iki? Ndeka iki? Nohera uwera? Nihekure koko? Ndengera uwera se nanjye ubutware? Uwera ni imfubyi, uwera udakunzwe, aho ntiyatezwe umutego? Aho koko yaracumuye? Yewe, uwera aratinze, ngomba kubimenya. Ariko usirinde kandi niko uninde sa uninde ugarutse se? Nijye waje rwose, ntabyo databuja. Ni ibiki se? Ndagarutse, induru ya rubanda yabaye ndende. Babwire mu kikuko ko bananiye. Ubabwire bihangane, ndaza kwibonanira nabo. Yewe, ndabona n'uwera aje, mubaze neza mbona icyo nicyo nsubiza rubanda. Wimpata gufata ibyemezo byihutiwe, nubwo yaba yacumuye, uwera n'umwana wanjye. Ibyo rero byose, abaturage barababaye kandi wowe bapfana. Ariko uzi ko ndi umutware cyangwa? Ndabizi mutware. Uzi ko mfite uburenganzira bwo guhana no kubabarira? Simbihakana. Ndafata icyemezo ushaka rero. Aho kuvuguruza mutware. Uwera, uwera. Karame. Igira hino. Mama aranyohereje ngo mbasobanurire ibyambaye. Nibyo koko nk'uko yabimbwiye? Nibyo rwose, ntiyakubeshye. Nari Rekera aho, ari inkoreye. Fata icyemezo gikwiye rero, nta wundi mugabo ukeneye, hari ikindi? Ndagira ngo mbabwire. Ceceka, icyo nashakaga ndakimenye. Urampora iki dawe? Ni iki bakubwiye? Mva mu maso wakigokiwe. Nacumuye iki se dawe? Wansobanuriye. Nk'ubu rwose umutware wo mu nkora azabyumva agire ngo iki? Uzamubwire ko umwari umwana wawe yahindutse umwanda, akamujugunya n'isaro ukundi. Nkundabaga, sinjya nkunda ko bankomeretsa. Mbwira icyo biyemeje, mbona icyo nsubiza abaturage. Genda ubabwire ko Kuwera yoherwa ku mugoroba mu mugezi wa Ruto. Oya. Hinga nze mbanze njye kwibonanira nabo. Nibyo byiza, ngwino wirebere rwose, utagira ngo ni amazina. Bariye karungu rwose, barumviye. Wera wanjye ko ni igitangaza. Mwana y'u Rwanda, ndazira iki kigiye gutuma noherwa mu ruzi? Ndazira ko nkunda kwibuka se? Ko nta nda y'indaro natwaye, ko atari njye shyano ryabujije imvura kugwa, ni iki nacumuye kigiye gutuma namburwa ubugingo bwanjye nkiri mutoya? Use kwibuka wari hehe? Yapfuye, yahunze se? Ndamubuze ngo mubwire ko nziza urukundo rudashoboka ruri hagati yanjye nawe. Ariko sinzi, Imana araje, ariko nta gihe cyo kuganira, data yarakaye. Kwibuka, Kwibuka we, hunga, hunga! Simpunga. Hunga! Simpunga, nitabye databuja ngo aranshaka byihutiwe. Hunga, data aragushakira kukwica. Ndabizi ko sintinya urupfu. Kiza ubugingo bwawe, hunga umujinya wa data. Naberaho iki? Nahazabaho nte? U Rwanda ni rugari, ntuzabura undi mwari ukwibagiza Uwera. Urantekerezaho ibidashoboka. Ntiwemera ko ari nkunda wenyine? Reka mve mbikugaragarize. Urihambira ku wahebwe, ufite ubwenge? Uwera, sindaguheba, wintera agahinda. Mpeba, natanzwe, ngiye gutabwa muri Rubyiro. Cyavuzwe nande? Data aracyashidikanya, abaturage barabishaka, nkunda abagabo barabimuhata. Niba aribyo, ndiye karungu rero. Urakora iki kugira ngo nkize? Nintagukiza mpfa wenyine. Urabigenza ute? Ndabikubwiye, nimba upfuye ndatangatanga abakohera, ndamarira mu ruzi. Ntubigerageze, reka nipfire, ntacyo mfana nawe. Uranzi? Ndakuzi, witwa Kwibuka. Ibuka rero, nakubwiye ko mfite ubutumwa bwo gukiza umuntu nzi atanzi, ariko njye nkamuzi. Sobanurira. Ntacyo ngusobanurira, urabeho, ndagiye, nta kindi. Urabyiboneye mutware, abaturage barabaye rwose, bakeneye imvura. None nkora iki? Ohera Uwera, nta wundi muti. Sinohera Uwera, nafashe ikindi cyemezo. Urabigenza ute? Niba Uwera yarushije imvura kugwa, ndica Kwibuka mpungisha Uwera. Ibyo bibaye imvura ikagwa byaba ari byiza nabyo. Muhamagaze abapfumu babishoboye, mubabaze mumpe igisubizo vuba. Ngiye kubareba. Buretse wumve, nisubiyeho, nisubiyeho, buretse. Eh? Ufashe ikindi cyemezo se? Mfashe ikindi cyemezo. Kwibuka ni umugaragu wanjye kandi namukundaga, nawe ndashaka kumubabarira. Ari Uwera, ari na Kwibuka, bombi bari mu maboko yawe. Ukora icyo ushaka ariko urengere rubanda, ameze nabi. Namenye urukundo rw'Uwera na Kwibuka, ngiye kubashyingira mbohereza ubunyago. Sigaho databuja, reka kwigayisha, sigaho rwose gukingira umugaragu. Oya. Ari ukwica umwana wawe cyangwa kumushyingira umugaragu, wahitamo iki? Kumukingira bingayisha, kumwica bikamesha agaciro, nahitamo kumwica jyewe. None icyo u Rwanda rushaka si imvura? Nta kindi. Iramutse iguye ntabuze imbabazi, byakubabaza? Databuja, ariko Urahigimye, ugira icyo utekereza. Agaciro kawe kaba kahaguye. Agaciro si uguhana wihanukiriye, agaciro ni ukugira imbabazi iyo ari ngombwa. Birumvikana. Ngaho genda urebe abapfumu, babaze inzuzi, babaze urugimbu, babaze inkoko, mumpe igisubizo bwangu. Ndagiye mutware, ndagaruka kubwira. Mbaye nka data ngo mu rugo amavuta y'umugabo ntabwo amuraye ku mubiri sha. Bitwaye iki se bahungu banjye, ko mubizi ntacyo dupfa? Aha.